Niba ugira video z'ikinyarwanda hano kuri YouTube ugomba kuba warumvise inkuru ya Mama Nabila na Aline Gahongayire. Uyu munsi niyo nshaka ko tuganiraho. Uti tugiye kuyiganiraho iki rero? Business? Kurikira rero iyi video kuva itangiye kugera irangiye wumve ikintu tugiye kuyiganiraho kijyanye na business. Ngo ikaze. Niba ari ubwa mbere wagera hano, nge ndi Didier Joy. Hano tuganira ibintu byinshi bitandukanye bijyanye n'ubuzima busanzwe na business. Iyi ngiyi ni business n'akazi. Ni yo segment turi kuganiraho. Aka kanya niyo segment iyi video irimo. Akanya rero tugiye kuganira ku nkuru ya Aline Gahongayire na Mama Nabila. Tugiye kuyiganiraho iki nkuko nari nabikubwiye mbere ni business. Business se gute? Yego. Wumvise ukuntu iyo nkuru yagenze? Ngiye yanyigishije ikintu kimwe. Abanyarwanda bagira umuco mwiza wo gutanga no gufasha. Ahubwo icyo banga ni iki? Uracyumva nimara ko kwibutsa uko iyo nkuru yagenze. Uribuka Mama Nabila yari afite ikibazo. Yararwaje umwana urwaye igihe kinini witwa Nabila. Birangije ntibyagenda neza. Umwana we arapfa, ariko yapfuye abantu bamufashije bamweretse umutima mwiza. Nawe yumva icyo yakora kugira ngo kimufashe mu gahinda ke ari ugufasha abandi. Akora fondation yitwa Nabila. Arangije mu kujya gufasha umuntu wa mbere aravuga ati reka tujyane na Aline Gahongayire kugira ngo inkuru igere kure abantu bashaka kumufasha kuko Aline Gahongayire afite izina. Byarangiye gute rero? Byarangiye wa muntu bamufashije ku munsi wa mbere bamugeraho bakora inkuru, bamaze kuyikora batangira kwiga uburyo bwo kumufasha. Mama Nabila asubira iwabo Igisenyi. Birangije mu kugerayo gasanga Aline Gahongayire yafashe wa muntu wenyine. Inkuru bihereye aho ngaho ko bamwatse umuntu yaratangiye gufasha binyujije muri fondation ye. Arababara, inkuru iragenda yageze ku bantu benshi. No ishaka uyirebe kuri Afrimax no kwisimbi n'ahantu henshi uyirebe uyumve. Ikibazo rero cyari kirimo abantu bari bafite ni iki? Bose bavugaga ko Aline Gahongayire yabaye nka rusahurira mu nduru. Nimvuga rusahurira mu nduru ntunyumve nabi. Abantu bavuze ko yafataga amafaranga wenda tuvugiye aciye kuri Western Union akaba ashobora kuba yarahaga makeya uwo bari mu bafasha. Akaba ariyo mpamvu yirukanyemo Mama Nabila. Simbizi nge hano ntago mpuza abantu ngo turebe uko ikibazo cyagenze. Icyo dukora ni ukuganira kuri business. Nkakubwira uko ndi kubyumva nkurikije ibyo nzi, nawe ukambwira ibyo turi kuganiraho kuri kubyumva. Hano rero icyo nshaka ko tuganiraho ni iki? Abantu benshi bumva inkuru bakajya mu matiku ariko ntibashobore kubyazamo igitekerezo. Umuntu rero burya ugira business ni umuntu uzi kwitegereza abantu akamenya icyo yabafasha mu bibazo bafite. Byarangiza akakibafasha nabo bakamuha amafaranga kunguka. Iyi nkuru tugiye kuyifashisha turebe intambwe byibuze esheshatu ushobora gucamo mu gihe abantu bari kuvuga inkuru nk'iyi ngiyi ukubaka we business bafasha gukemura ikibazo bafite. Intambwe ya mbere rero ni iyi. Muri iyi nkuru ikintu cya mbere wakora cyangwa wari gukora ukiyumva ni ukumva ibyo abantu bari kuvuga. Cyangwa se atari iyi nkuru ari ikindi kintu ukitegereza icyo abantu bari kuvuga cyangwa gukora. Wabirangiza aho ngaho uzabonamo ikibazo bafite. Aha ngaho ikibazo bafite wakibonye, bafite umutima mwiza wo gufasha umuntu. Ariko hari uwo bita rusahurira mu nduru. Bavuga ko abarya bamwe barabyemeza abandi bakabihakana. Ngewe mpagaze he simakubwira muri iyi video. Noneho ikintu cya kabiri ugomba gukora noneho ni ugutahura icyo abantu bakeneye. Ukimenya gute rero? Urabanza ukareba uburyo basanzwe bakemura ibibazo byabo. Abanyarwanda iyo babwiye ngo turashaka gufasha kanaka, baba bari mu Bufaransa, bari mu Busuwisi, bari mu bihugu byose byo ku isi, bari Dubai, bari mu Bushinwa, bari muri Australia, bose bikoraho bagatanga amafaranga yo gufasha uwo muntu rwose bakamufasha. Sibyo? Ariko se babikora gute? Icya mbere bakora group ya WhatsApp cyangwa Facebook, ariko cyane WhatsApp. Barangiza bakajya bahuriramo bakavugana bakanamubaza ibibazo byinshi. Barangiza bakamwohereza amafaranga kuri Western Union cyangwa se World Limit igera kuri mobile money, cyangwa se abari mu gihugu bakamwoherereza kuri mobile money bakamufasha. Ikibazo kikabikiye rero. Akenshi umuntu uri mu bibazo hari ibintu abadashoboye. Ibyo kujya kuri banki, ibyo kujya hehe hose nta byabashoboye. Kandi urumva niyo umuntu umwiyohereje amafaranga kuri Western Union n'undi ntago muri bumenye kumenya ngo ayaje naya ngo
mu bibare neza, bituma rero wa muntu ahomba, ahubwo wundi ugiye kumufasha bakavuga ko hari amwe akuramo akayishyirira mu mufuka we. Niko abantu bavuga. Ubwo uri kumva ikibazo gihari, basanzwe babikemura mu buryo maze kuvuga bwa WhatsApp n'ibiki byose. Wowe rero ahangaye icyo ugiye gukora sasiyo wamaze kuvumbura ikibazo gihari n'uburyo bagikemura, ubu ugiye gutanga igisubizo gikemure. Gutangiye kubaka business ku ntambwe ya gatatu, kemura ikibazo ugihindure business. Hano turagikemura gute rero? Ubundi ku isi habaho ikintu bita crowdfunding platforms. Nuvuga ngo crowdfunding platforms ni iki? Ni ukuvuga ngo umuntu ashyiraho igitekerezo, cyangwa igitekerezo cya projet afite, cyangwa se muri iki kibazo cyacu turi kuvuga cya Marabira na Anne Gahongayire, ni ugufasha umuntu ashyizeho ko afite ikibazo cyo kuvuza umwana afite ikibazo kinini ki ABCD yagishyizeho. Noneho igikurikiraho yamaze kugishyiraho, haba hari ahantu handitse ngo donate, itanga ubufasha, itange. Ugakandaho, wamara gukandaho ukuzuzamo umubare w'amafaranga ushaka gutanga, ugashyiramo ikarita yawe ya bakuraho amafaranga, izi karita za banke, warangiza ukayatanga akamugeraho. Nibyo si byoroshye. Iyo niyo business ugiye kubaka. Ariko noneho impamvu nyine izo zindi zisanzwe zidakora mu Rwanda cyane cyane no muri Afrika, nuko muri Afrika hatari uburyo ayo mafaranga agera ku muntu ngo amugereho muri konte ye bworoshye. Urugero, ibintu byinshi byanze bikoresha PayPal, uburyo bworoshye nyine n'ibindi bintu bijya gusa nayo butuma abantu baherezanya amafaranga kuri internet. Ikibazo nko mu Rwanda PayPal ntago amafaranga ashobora kukugeraho ngo kugereho nyine ajye muri banki yawe. Usanga rero bituma kuvuga ngo umuntu yarwaje umwana ukajya kubishyira kuri crowdfunding platforms zindi bigora. Kandi nanone ziri muri rurimi mu Cyongereza, hari igihe abantu baba batazumva, sinzi impamvu. Hano rero tugiye kubaka ikintu gishobora gukoreshwa mu Rwanda mu buryo buto, ukaba wakigira n'ikintu cyakwira Afrika yose, wakuramo amafaranga. Turi kugerageza kubaka nyine nkurikije iki gitekerezo. Iyi nkuru ni urugero, niba ndi kuvuga hano ni urugero, ariko izi ntambwe wazikoresha ahandi hantu, niyo mvugira ngo uzikurikire neza. Tumaze kumenya icyo tugiye gukora noneho sasa, ni urubuga abantu bajyaho, bamara kujyaho ukandikaho ikibazo ufite, abantu bakaguha amafaranga. Ikiba gikurikiye rero ku ntambwe ya kane, ni ukureba icyo bizagusaba nabo muzafatanya nabo. Icyambere, wihita ujya mu kubaka ngo utekereze ngo bizansaba ngo umuntu uzi kubaka website nk'abandi ujye ubona muri filime bari gukanda byatare, oya, ngo baza amakode cyane, oya, ntago ari cyo biri bugusaba. Banza umenye ngo mu buryo bw'ubucuruzi bizagenda gute, amafaranga azava kuri nde ajye kuri nde, ajye kuri nde agere kuwa agomba kugeraho gute. Kuri iki kibazo ndi kuvuga, icyambere ukeneye ni abantu bagufasha kwakira amafaranga bakayageza muri banki. Abo bariho, ntago ari wowe ugiye kubyubaka, nta nubwo bigoye rwose. Icyo bo bafite ikintu bita API batanga, byarangiza wowe ugafata ikintu website yawe wubatse ukayihuza na bya bindi byabo, ya system yabo y'amafaranga bigahura. Urumva icyo ukeneye kubaka atari gito, ni ukubaka ahantu abantu buzuza ama information gusa undi ugahita bihuza n'abagushyirira ibijyanye na payment, nyine ibyo kwishyura bigahita bihura, biroroshye. Iyo urenze rero ikindi baca amafaranga ari hagati ya 3 n'igice ku ijana, si makeya. Urumva ko nawe ushobora kubona mu marge yo kongeraho ayawe abantu kandi bayakwishyura. Icyo twabonye abantu banga ni ikihe, baba bafite umutima mwiza ariko banga rusahurira mu nduru, babizi ko ari 5 uri bukureho ku ijana nta ribi, yamwereza amafaranga 100 ugakuraho 5, ni makeya ntago ari menshi. Babandi ukabaha 2 n'igice yabo nawe ugasigarana 2 n'igice. Business nuko nguko ubundi genda. Aha tugeze rero sasa, niba uzi kubaka, uzi gukodinga, uri kureba video ibyo bizi, byaba byoroshye. Uri kumva ko utuntu ndi kuvuga ari utuntu tworoshye. Ku muntu utabizi rero nawe ntupanike. Kuba uri gukoresha YouTube gusa kakanya bigaragaza ko ibyo wabishobora. Uzajye muri YouTube wandikemo ngo building a crowdfunding platform using WordPress. WordPress ni ikintu cyoroshye umuntu wese yakoresha. Ahubwo icyo ubukeneye ni umuntu uri bugufashe guhuza ya WordPress yawe n'ibi ngibi by'amafaranga. Twabonye ya system y'aba bantu ba processing amakadi. Icyo gihe rero uramwishyura, noneho tugeze aho wishyura. Urumva ko ushaka kumwishyura nk'ibihumbi 250 cyangwa 300, ntago ari menshi. Ikiba gisigaye kindi ni ukugura icyo bita domain name.
urayigura nk'ibihumbi 15, sibyo? 315. Nurangiza nanjye uzaze ngukorere hosting muri company yanjye turabikora ku bihumbi 50 kugira ngo testing umwaka umwe. Ibihumbi 50 ntago ari byinshi, sibyo? Tumaze kubona guys, 335, boom, business yatangiye. Wowe rero niba business itangiye aka kanya, ntugahite tukiri mu ntambwe ya 5 ubishyira hanze. Inshuti zawe zitesting, ubabwire mukore turebe ko byemera. Nibimara kwemera sasa icya 6 nicyo abantu benshi bica. Uribuka impamvu watangiye iki kintu? Nuko wabonaga ikibazo abantu bafite. Ntukiyicarire rero ngo uvuge ko abantu bazakumenya gusa. Oya, tangira aka kanya tugiye gufata umwaka umwe wo gutestinga niba ikintu gikora. Ujye hahanda wamenyeye ikibazo. Niba ari kuri YouTube wamenyeye ko abantu bafite icyo kibazo, jyaho ubabwira uti nkurikije inkuru iyi nabonye ndi kubona nabazaniye umuti, nta muntu uzongera kubiba ntaki. Oya, ugenda ubivuga abantu babimenye. Icyambere muri business muri iki gihe ni ukubaka umunwa. Niko abantu batoya bajya bavuga. Kumenya kuvuga story, utazi kuvuga story, utazi kuvuga inkuru, kuba ari inkuru, nta business ukora. Business ni ukubwira abantu icyo uri gukora. Ubwo rero nicyo gikurikiraho, ari nacyo cyanyuma. Wibuke nakoresheje inkuru ya Mama Nabila kugira ngo nshobore kuguha urugero rw'ukuntu umuntu abona igitekerezo cya business. Wabonye ko kenshi iyo ubwiye umunyarwanda ngo nguhaye amafaranga urakora iki, atekereza gukora muri bya bintu abona, gucuruza papeteri, gucuruza ibikombe, gucuruza amasahani. Hari ibintu byinshi, isi yarahindutse, hari ibintu byinshi cyane wakora. Ntukirimite rero, jya ureba za ntambwe uko nazivuze, urebe ibyo abantu bari kuvuga n'ibyo bitotombera. Nurangiza urebe ikibazo ukitahuremo muri ibyo bari kuvuga. Nurangiza urebe uburyo basanzwe bagikemura, uzana uburyo bwawe bushyashya aribwo bwa business, urebe abafatanyabikorwa ushobora gukenera. Nurangiza urebe utangire kubaka, ariko ukoresha igishoro gito gishoboka. Ntushyiremo amafaranga menshi, wubaka ikintu cyo gutestinga. Nyuma yaho ushobora gushaka abandi bantu none bafite ubwenge bwinshi mu kubaka ikintu kinini ariko watangiye gutestinga. Kuko iyo ugiye gutestinga wubatse ikintu kinini, icyambere ucyubaka igihe kinini. Ushobora kuvuga ngo ugiye kubaka ngo crowdfunding platform uhereye kuri zero. Ayo makosa nari yakoze igihe kinini muri business. Ugafata umwaka wubaka ikintu kandi wenda ku isoko batagikeneye. Cyubaka igihe gito, binashoboka mu cyumweru kimwe kibe cyararangiye. Ugitekereza ngo nkeneye gukora iki, icyumweru kimwe kirahagije ngo ube washyize hanze ya cya kintu, umenye ngo kiremera cyangwa nticyemera. Numara kubona cyemera, noneho sasa ubwira inshuti zawe zigitestinge, ugishyire ku isoko. Nikijya ku isoko ukabona kiri kurya, nibwo uzatangira no gushaka abantu bahenze, mugatangira kucyubaka kuko wabonye ko business ikora. Wibuke muri iyi minsi internet nigezweho. Kuri internet guhomba bibaho kenshi. Testingisha amafaranga makeya, vuba nurangiza ukore business yawe. Urakoze cyane. Tubonane muri video ikurikiraho. Ntaragenda. Ibuka gukora comment. Ibi bintu mvuze uko ari 6 bumvise ari sawa. Ikindi ume like niba wumvise ari sawa, na dislike niba wumvise atari sawa. Wibuke no gusharing. Niba ari ubwa mbere wagera hano, please ndakwinginze subscribe kuri iyo buto yo hasi. Subscribe. Sibyo? Yego. Noneho sasa rero bwana amahoro y'Imana. Sinzi niba uri kureba video ari mu gitondo cyangwa ari nimugoroba, uyirirwane uyarara na amahoro y'Imana. Ciao, bye.